ni inkuru itari nziza ku bafana b'ikipe ya Rayon Sport, ariko nyamara ku rundi ruhande ikipe ya Kiyovu Sport yo rwose akanyamuneza ni kose. Ni mu gihe rero muri Rayon Sport havugwa amakuru atari meza yuko rutahizamu wakinaga asatira izamu anyuze mu mpande muri Rayon Sport, Harerimana Abdelaziz Rivaldo ubu ngubu rwose ari mu biganiro bya nyuma bimwerekeza mu ikipe ya Kiyovu Sport. Ku wa gatatu rero tariki ya 7 Mutarama 2026 nibwo Rayon Sport yatangaje ko yatandukanye n'uyu mukinnyi, nubwo iyi kipe yifuzaga ko bitagenda gutya. Yohi igitekerezo yari ifite no kumutiza, ariko we ntiyabikozwa habe na gatoya. Avuga yuko adagomba gutizwa, ahubwo agomba gusinya akava mu ikipe ya Rayon Sport. Ese ubundi ni iki gitumye uyu musore Harerimana Abdelaziz Rivaldo ava mu ikipe ya Rayon Sport bitunguranye, agenda yihuse cyane agafata umwanzuro w'uko agomba gusinya mu ikipe ya Kiyovu Sport, agasezera Rayon Sport? Reka tubyinjiremo neza, nimba ari ubwa mbere ugeze ku uyu muyoboro mugari ngo ikaze, kora subscribe kugira tuzajye tubana buri munsi mu makuru abagiye atandukanye abavugwa hirya no hino. Uyu mukinnyi rero yahise akomereza urugendo rwe rw'umupira w'amaguru nkuko namaze kubikubwira akimara gusezera Rayon Sport muri Kiyovu Sports, ubwo yari akimara gusezera ikipe yari arimo akinamo. Aho rero ashobora gushyira umukono ku masezerano y'imyaka 2 mu gihe yashimwe n'ubuyobozi bwasabwe n'abafana b'iyi kipe kumubazanira, bavuga yuko uyu mukinnyi rwose wahoze ari rutahizamu wakinaga asatira izamu anyuze mu mpande, wahoze akinira ikipe ya Rayon Sport. Abafana rero b'iyi kipe ya Kiyovu bavuze yuko ari umuhanga cyane, ndetse yuko nibaramuka bamuzanye mu ikipe ya Kiyovu amateka rwose aziyandika. Uyu mukinnyi rero ni umwe mu Kongore wabo twakwita abakongwe cyane bari mu iyi kipe ya Rayon Sport. Ikindi nuko uyu mukinnyi nawe naramuka agiye mu iyi kipe ya Kiyovu ni umwe mu bakongera imbaraga mu busitari bw'iyi kipe, dore ko ishobora gutandukana na rutahizamu akaba na kapiteni wayo Hamusa Cedric. Rero ubu ngubu uwo bita rwose Harerimana Abdelaziz Rivaldo ubu ngubu rwose ari mu marembo asohoka muri Rayon Sport, nk'uko byamaze no gutangazwa yinjira mu ikipe ya Kiyovu Sport. Kiyovu Sport itozwa na Haringingo Frank iri ku mwanya wa 4 muri shampiyona y'u Rwanda n'amanota 26, ikaba irushanwa 6 na Police FC iri ku mwanya wa mbere. Ubu ngubu Harerimana Abdelaziz Rivaldo yari yarasinyiye Rayon Sport muri Nyakanga 2025 avuye muri Gasogi United yamenyekaniyemo, ariko atandukana nayo amasezerano atanarangiye yari yasinyemo kubera kutanyurwa n'umusaruro iyi kipe yaririmo imuhereza cyangwa se yarimo imugezawe ho ku giti cyiwe. Abandi bakenyero bakiri kuganira na Rayon Sport bashobora kuyisohokamo harimo n'umunyezamu wayo ndetse n'abandi bagiye batandukanye, turi buze kubigarukaho mu kiganiro kiri buze kuba cyakurikira iki ngiki. Rwose muri buze kukibona mu gitondo tubagezaho uburyo ibintu byifashe, turebera hamwe n'abandi bakinnyi bari mu marembo ku buryo niyataza kugira igihinduka bari buze gusohoka mu ikipe ya Rayon Sport. Reka nkubwire ukomeze kugira ibihe byiza ndetse ukomeze no kugubwa neza. We twabanye mu ikiganiro, kora subscribe kugira ngo tuzajye tubana buri munsi no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye, ndetse n'andi makuru abavugwa hirya no hino haba mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda.